Siporo zadufashaga kubaho neza mu buzima. Ah, yes, Munyurwa. Yes. Aha, inka. Meze bite, man? Fresh, man. Mba ndi gukora twa siporo. Ndabona Hano uri musaza. muri siporo kabisa. Ntubireba se, man? Mbona ari byiza ra. Nawe ahubwo gira. Nanjye wagufasha. Twagiye. Noneho turamanukira rimwe, tuzamukire rimwe. Urumva? Twagiye. Urumva? Twagiye. Baba we. Puh, wari fake, man. Mane suru duhiri zarangije. Yewe. Byagendaga se, Munyurwa wanjye? Yagendaga, musaza. Amakuru se? Narebe kabisa. Nari nkukumbuye. Yewe. Sha, siporo ukora kurumva zikazira. Impyiko, aho amabondo byose birandiye. Shawe. Ubundi iyo ukora siporo, urumva? Wishyiramo nyine ko ufite imbaraga, ukishyiramo akanyabugabo. Buriya siporo ni nziza mu buzima. Ni nziza byahataye. Icya mbere zirinda indwara, urumva? Icya kabiri amagufa agakomera. Icya gatatu wumva ufite imbaraga. Urumva ko nyine twabigezeho. Tutaganira ibya siporo sibyo byagenzaga cyane. Mbwira. Naje kugugisha inama. Muri ino minsi naganiye na Jamilike, urabizi nawe ni Jamilike tuziranye nawe. None umukobwa witwa Soso. Ndamwumva, ndabizi ko. Amakuru ye waba uyafite neza ngo yame? Soso se? Soso rero shara mukobwa twajyaga tuvugana. Mwajyaga muvugana? Ako amakuru ye waba uyazi neza ntarebe? Amakuru ya Soso se? Amakuru ya Soso ndayafite. Buriya Soso, buriya Soso ndamukunda. Byahatari. Waguyemo? Naguyemo by'amateka, nk'ikigero nta n'umukobwa nahise mbona bwa mbere. Kandi ubwo wasanga warabimubwiye. Yego ko ntabwo ryandara mu kanwa. Wamuhaye na nimero se? Hoya, ahubwo we yarazimpaye. Ariko nyine maze iminsi nkuze, ntabwo naramuhamagaye bikanga gucamo, ubu ntabwo nongera kuvugana nawe. Kandi waramubwiye ko umukunda? Narabimubwiye, nta ijambo rijya rindegama mu kanwa. Rwose nahise mbivuga. None se yagusubije iki? Yarambwiye ngo agiye kubitekerezaho. Ubu nategereje, njya no kumuhamagara nkumva ndatitiye ndatitiye kubera ubwoba. Ubwo rero ibyo ndabyumva. Umukobwa w'umutima, urumva? Ntabwo ahita agusubiza ko agukunda nawe. Ahubwo wumva ko akantu keza numva karanyuze. Umukobwa w'umutima. Nuko bigenda. Ahubwo yahita akakuzubaza, akagucisha hirya no hino. Noneho yazabona kuko ufite umutima ukomeye, akaba arimo akubwira ikiri ku mutima we. Ubwo nari ngize kugiye ko wari uzi ko buriya niyo umukobwa akubwiye yarakubonye bwa mbere akaba ari ugukunda, ntabwo yahita abikubwira. Ntabwo ahita abikubwira. Ntabwo babandi babararutse nibwo bahita bakwihatisha, uzi ko ngukunda njyewe nakubonye mpita ngukunda. Ariko umutima, umukobwa ufite umutima mwiza arakureba bikamugumamo, bikamurya kugeza igihe utereye intambwe. Niyo watera intambwe imwe ahita atera 99 gusa. Urumva? Buriya Soso ndamukunda, ndamukunda rwose. Ahubwo yagize ugiye kumbwira ngo ni igihomoro. Oya, we muha umwanya. Ibyo akuvunamo byose wihangane, ko nawe ntuzamubere umuntu mubi. Sesa. Diva. Diva ntawe uhari. Wewe ngwino hano. Waramutse uteze? Uri kwitegura kujya ku ishuri se? Ese wibutse gukora umukoro? Nawe nakoze. Mwarimu ufite? Twari tuwufite. Wiki? Twari dufite umukoro w'imibare ariko ndawukora mu isaha ya history. Kubera iki ubwo? Mwarimu wa history sibyo abyitaho. Umukoro wo mu rugo uzi icyo bisobanura? Ni ugukorera mu rugo. Wabuze umwanya? Ntabwo ari ukuwubura ahubwo ni amafilime. Mvira ni ukuri. Ubwo se mu gihe uraba uri kuwukorera mu isaha ya history, mwarimu wa history arabibona ate? Ntabyo aba yitayeho rwose. Mvira ni ukuri. Si uko mwana we wakagombye gukurikiza amategeko y'ishuri uko agenga. Nimba baguhaye umukoro wo mu rugo, ni uwo mu rugo, n'ababyeyi tukagufasha. None nyumvira ngo urawukorera ku ishuri. Ese Diva yagiye? Sinzi ahantu yagiye. Ariga ryari? Ariga ikigoroba. Ubwo mwana yanjye koko, si ubwo koko. Ubu se muri iki gitondo ngugufasha ubukorere mu rugo? Wikirirwa wivuna nawe ukorera ku ishuri. Ni ukuri mwarimu wa history koko ubwo ntabwo muzarebana nabi, imikoro se yabahaye ujye uyikora. Iyo se arayikosora ni ukubikora akashyira hariya ntabikosora. Murayimuha se? Turabimuha akabishyira hariya tukajya gutora amakaye yacu. Mugasanga nta n'amanota arimo. Ubwo mwarimu wameze ate? Nzagusura ku ishuri. Niyo mpamvu rero nzaza nyikora mu isaha. Mu masaha yo ugakora imikoro y'abandi barimu baguhaye, mu rugo ukareba filime. Oya, ibyo bigomba gukosoka. Ibyo bigomba gukosoka. Umukoro wo mu rugo ari uwo mu rugo, abarezi nabo babahaye bakawukurikirana, bakamenya ko uwo mukoro koko wakozwe. Ndiyizera ku ishuri. Ubwo se ntabwo bufite ko umubyeyi wagiye kuza ku ishuri agasanga ukorera umukoro ku ishuri? Ninde se urabikubwira ko batabyitaho? Urabona nyine muri kino gihe gishije agenda guhinduka nk'ibicu, umunsi ukaba wakeye, byagendaga byari byaragenze bite? Sibo biteraga se? Nisubiyeho rero, ndashaka kongera kuba undi muntu w'umugabo mushyashya. Ubu rero ngiye kukubwira ikintu ko ntazi ukuntu uri kucyakira. Urabona muri uyu mwaka ushije turi kumwe tubana ibintu bitameze neza, ndashaka ko noneho ibintu tubishyira ku murongo, nawe noneho ugafata icyerekezo cyawe ukamenya aho werekeza cyangwa se nimba turi kumwe. Urabona mbere y'uko nkuzana nakoraga ingendo zijya mu mahanga. Umunsi umwe rero ndi mu ndege mfata urugendo mva i Bezarite. Naraje tugeze mu kirere, imiyaga ibiki n'ibiki, ewana indege iragenda iduka yidunze hasi. Yidunze hasi ndimo. Ntabwo se wabimenye ko nabanje no kujya muri koma? Oya ntabwo nabimenye. Byabaye amahoro. Byabaye amahoro kuko ntapfuye, ariko narahungabanye ku buryo bukomeye. Wumva ukuntu umuntu agira ibanga rigari. Ibyo bintu ntabwo nari narabikubwiye. Umwaka wose ugashara nta kintu wigeze ubishurira. Ahubwo kugeza na n'ubu nibyo bikinkurikirana. Noneho rero reka nkubwire inkuru nyamukuru. Ariko se urambabarira? Mbwira nta kibazo. Urabona nyine kubyerekeye ya ngingo, iyo twayigeragaho ko nakubwiraga ngo ndananiwe cyangwa se ngo ibiki, mbese ukabona ntajya nirekura. Buriya nagize impanuka muri iyo ndege, iyo mpanuka rero yantwaye igitsina. Urabyumva ute? Buriya rero ni ibintu byo gutekereza. Uzansubiza se iki? Nako ni ugutekerezaho kabiri. Umugore se umugore mwiza ukora agahita yivumbura agahita agenda, nzaba mbarirwa ibye. Azansubiza ikira arahita ntana urugo se? Ariko ndumva naninanire, reka nicarire aha ngaha. Sinema se ko nazizi kandi. Alo? Boninde? Miriwa he? Sha nimero zanjye wazikuye he? Ayo wanyiriye wanze kumpa nimero. Ese shaka utagarutse muri quartier waragiye urahera. Wasubiye mu Muyanza se? Ndabyumva. Nese uracyakorera mu Muyanza? Wagiye i Kigali? Mwese ushaho uzagaruka ryari mwa? Hari diru nyinshi zakujyanye? Mwese washyizeho umusimbura cyangwa akazi wakoraga ko mu rusenda kararangiye? Ariko se sha nta muntu, nta nimero z'umuntu wo mu Gitenga wandusha? Ntabwo wari umazeho igihe kinini? Ntarebe ko unyibutse pe. Ariko umpeshe ibanga, umuntu waguhaye nimero zanjye ninde koko? Ngo bya bikweto ntabwo nkibyambara sha, ubu ngubu narisobanukiwe. Naguze n'akandi gapantaro urumva dukweto ibintu byose ni sawa niko bavuga. Ndabyumva. Arakoze cyane kunyibuka rero tuzasubira pe. Reka nka saving. I have to save it. Good. Egamiwe. Soso. Meze sha. Meze neza. Nyanzeho. Oya ntago nkwanzeho. Mbaza uti se ubundi twigeze dukundana? Ako kantu uraza neza ubundi wamugana. Turi inshuti zisanzwe. Nese ko ngusanze wicaye. Mvuye mfira rero. Kwikorera imizigo, you know, akazi nyine tuba twagatumitse. Imizigo? Mfasha. Ndasetse kuko imizigo se. Ndetse ndasekeje cyangwa ndagusekeje cyangwa ninjye usekeje? Uransekeje. None se? Ni fresh nyine ntari. Situwasiyo z'iyi minsi ko udaherutse kumpa amakuru. Amakuru usa ameze. Si wabura ikintu umbwira koko? Amakuru yanjye? Amakuru nyine ni meza ayanjye. Ayawe. Gusa ubwo kumva ayanjye n'aya mama. Ukumva ubwo birahagije nta kuri phone nta kantu umuntu uherutse kwakira. Maze iminsi nakira telefone. Bwira. Maze iminsi nakira telefone, izindi zigenda ziza, izindi zigenda, izindi ziza, nitaba telefone agasi. Agasi? Ubwo ndavuga nyinshi. Nangize ngo nizo kwisi. None se wumva ari umuntu uguhamagara ukumva kabisa afite gahunda? Muri abo bantu bose wumvisha hari umuntu ufite gahunda byibura? Baba bazifite, harimo ababa bazifite n'ababa batazifite bose. Ahubwo rero ngaho mbwira, ushingira kuki? Ngaho mbwira keyword cyangwa se ijambo ry'ibanze washingiraho uvuga ko uwo muntu afite gahunda. Ijambo nshingiraho? Ijambo ry'ibanze uvuge kabisa kubera iri jambo yavuze uyu muntu ndumva afite gahunda. Iryo jambo ni irihe? Ijambo ambwira arambwira ngo duhure. Muhure gusa ukumva ngo niryo jambo rifite gahunda. Kuko iyo wambwiye ngo duhure mba numva ko ashaka ko tumenyana neza fresh. Nose wamara kumenya bikaba birangiriye aho, umva nkubwize ukuri kugira ngo umuntu umenye ko afite gahunda. Icya mbere nuko harya ntangiye kuvuga ngo iki harya n'abantu baje urakibagiwe. Bitese muri kumwe se? Turi kumwe. Muraho neza? Yego. Muraho neza mukecuru. Amakuru yawe? Turi aho bisanzwe. Umwana nagutumye wose mwarabonanye Diva? Diva? Oya. Diva ntabwo duherukana, duherukana kera cyane. Oh, natumye Shakira ngo amubwire aze tubonane, turabonana. Mugutumaho ntabwo murabonana? Oya. Ntabwo wese wasanga na Shakira ataramubwiye. Yaramubwiye. Birashoboka. Mwari muri aho se? Turi aho. Umeze ute se mu buzima busanzwe? Nyine mba nagiye gutumika akazi pfi iyo ngiyo hose. Akaraka se karaboneka? Gahemba make ariko karaboneka. Uri ugutekinika. Hagiye wari umeze nabi. Nta kundi. Ntabwo umeze nabi cyane. Sanze ndi kumwe n'umukobwa wawe. Ndabona muri kumwe. Aha. None se gahunda se nimwaganiye? Soso se? Ah, ibyanjye na Soso ni ukugenda gakeya buriya. Na Soso nyine ni uko. Ariko mama nawe uhise ubivuga. Ananigenda. Ubwo se ujyanywe n'iyi? Ibyo jya bigira se buriya? Aha. Ese buriya wagira ngo avugirwamo? Aha, afata icyemezo buriya ni ukuzabanza nkinginga. Ariko buriya rero muha umwanya. Mu mwanya abanza bitekerezeho, niba nta gisubizo yaguhaye, ubwo wenda aracyabitekerezaho. Nanjye nyine ni ugutegereza. Mbona uriya mwana wanjye nta muntu agira. Umwana wanjye Oya, muha umwanya kandi uzabona igisubizo cy'ikibazo ufite. Humura rwose, ntukajye ukunda gufatira abantu imyanzuro, muha umwanya nawe abanza atekereze. Ndabizi igisubizo ushaka uzakibona. Nzamwinginga kandi yenda azafunga. Cyane pe. Shakira, ngwino hano nkubwire. Amakuru ki? Ugiye he? Nagira ngo ngutume. Harya Munyurwa ntabwo mujya mubonana? Ndamushakira iki? Ndamushakira ibintu byiza ariko mbwira niba mujya mubonana ngutume. Njye ntabwo twuzura yuzura kereka nkubwire Diva akaba ari uza kubwira. Diva wamumbonera? Ntamubona. Noneho rero mbonere Diva umunyoherereze aze mutume kuri Munyurwa kuko Munyurwa ndamukeneye, nasanze arara ahantu habi h'ingangi kandi uriya mwana rwose urabizi ntagira ababyeyi, rwose twari dukwiye kumugira neza ariko ikibazo mfite umukobwa wanjye Soso yarabyanze. Yabyangiye iki se? Sha Soso yarabyanze ngo ntashaka kubana n'abana batagira ababyeyi. Mbega umukobwa ufite imico mibi. Nguko uko byangendekeye ariko nshakire Diva, anshakire Munyurwa, nongere muganirizeho muhumurize, tugire icyo tuganiraho ariko byose Imana izamupangira uko azaba. Ndamugushakira. Amakuru yanjye? Amakuru nyine ni meza ayanjye. Ayawe. Gusa ubwo kumva ayanjye n'aya mama. Ukumva ubwo birahagije nta kuri phone nta kantu uherutse kwakira. Maze iminsi nakira telefone. Bwira. Maze iminsi nakira telefone, izindi zigenda ziza, izindi zigenda izindi ziza, nitaba telefone agasi.